Nyakubahwa Perezida wa Repubulika, ndakuramutsa nkwifuriza amahoro Nyagasani. Uyu munsi nkoze iyi videwo mfite agahinda gakomeye cyane, kandi nemera yuko iyi videwo yanjye, nemera yuko ishobora kuba ariyo ya nyuma kuri njye, kuko uyu munsi ushobora gupfa cyangwa ugafungwa burundu, sinzabone, sinzongere kuboneka. Nyakubahwa Perezida wa Repubulika, kuva wanyaga inzu yanjye nkayiburana imyaka 12, nkananirwa kuyibona, na n'ubu noneho yabaye inzika mu bayobozi. Nyakubahwa Perezida wa Repubulika, mu gihe gishize nasabye kuvugurura inzu yanjye, banga kumpa icyangombwa. Akagari karakimpa, umurenge wanga kukimpa. Baciye igihe baraza bankurira imyaka itarera, barayirandura ngo nintere pasiparumu ndanga. None nari mfite umushinga wanjye wo gukora kositara. Kositara nzikoze imyaka 21, nazitangiye 2005. Ubu barimo barambwira ngo ninzijugunye. Nyakubahwa Perezida wa Repubulika, igihugu nzabamo ntarya kizaba kigiye? Bayobozi b'u Rwanda mwese, reka mvuge mbe nka Rwigema, nanjye mbe igitambo cy'iki gihugu. Ndi mu gihugu mu nda hano, ndi hano Rugarama, umurenge wa Rugarama, akarere ka Gatsibo, mu akagari ka Gihuta, niho ndi. Muzabaza umuntu witwa Abdul Kudusi. Ni abantu bari hano muri iki gihe. Kuki abantu batotezwa, bagatotezwa nta cyaha bafite? Nyakubahwa Perezida wa Repubulika, ndagusabye, niba mu Rwanda ntashoboye kuba mu munyimure, munkure muri iki gihugu, njye mu kindi gihugu, njye mu yindi si, mva aha ngaha, kuko ndumva naremerewe. Igihugu nzabamo ntarya, igihugu nzabamo ntahinga, eh? Noneho n'isambu nari mfite bayihinduye imiturire, ngo ni imiturire, keretse ninyigurisha nkarya amafaranga yayo, sinzagihingamo. Ubu koko murumva bizamera biti? Nyakubahwa Perezida wa Repubulika, nubwo dusongwa n'ibindi bihugu, natwe ubwacu turisonga, natwe ubwacu ntitumeze neza. Buri Munyarwanda uri hano mu Rwanda afite ibibazo. Buri ukoze akantu baramuhiga, buri ukoze akantu baramuhiga. Nyakubahwa Perezida wa Repubulika, imirimo nakoreye FPR kuva intambara yinjira mu gihugu kugeza na n'ubu, ibi nibyo nishyurwa, nibyo nishyurwa. Nyakubahwa Perezida wa Repubulika, namwe bayobozi mwese, ndabaha vidiyo. Kuri iyi vidiyo ngiye kuyohereza mu gihugu cyose, nyishyire kuri Instagram, kuri Twitter, hose muyirebe. Kuki bantoteza umuntu umwe mu gihugu? Kuki ndi mu kindi kibazo? Nibandasise ahubwo mveho, aho kugira ngo mbure amahoro. Murakoze, Nyakubahwa Perezida wa Repubulika. Sinzi yuko ntabwo ikugeraho, ariko abandi irabageraho n'abana banjye ngenda.